Mimi, ni abagore babiri mu rugo, urimo uranyumva? Ndakumva, mama. Uvuye hehe? Nari mvuye kuvugana n'umushuti wanjye. Wahe? Umushuti wanjye bita Aline. Mimi, umva, nta kindi kintu ugiye wenda kuvugana nawe. Ikintu ngusabye ni ugusohoka ukava hano mu rugo, kandi ukahava uri muzima, ufite n'amahoro. Mama, uragira ngo njye? Ni uko nkubwiye. Urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Uragira ngo ngiye kuko mama ko hariho mu rugo? Ah, nkuzanire igikapu cyawe mvuye aho ngaho. Fata, fata. Aho wari uri gutembera tembera bariho usubira, uri kunyumva? Gusa mama, sinakubwiye ko nari ndi kuvugana Mimi, n'umushuti wanjye? Ndakubwiye ngo ntukomeze kumpamagara gutyo. Mbese uragira ngo njye? Wamaze kuba umugore, sohoka mu rugo ugende, uri kunyumva?